ushobora gusanga nawe utazi icyiciro ubarizwamo. Ndavuga ibyiciro by'ubwenge mu bantu, aho muri ibi byiciro bine uraza kumenya aho buri muntu wese abarizwa. Icyiciro cya mbere ni umuntu uri intelligent. Uyu ni wa muntu ufite ubwenge bumukiza ku giti cye, ariko bugakiza n'abandi. Aho uzasanga mu babakire bataba bifuza kuba bagukoresha akazi karengeje amafaranga baguhemba. Atikunda wenyine, nta kwikunda cyane afite muri we, yita ku bantu be. Icya kabiri ni bandit, ibandi. Uyu ni wa muntu ufite ubwenge bumukiza ku giti cye gusa, ku buryo niba yaba afite na miliyoni icumi, wowe ufite ibihumbi icumi nabyo abyifuza, kuko we ikintu aba akora akurura yishyira, aba yumva yakira wenyine. Icya gatatu ni helpless. Uyu ni wa muntu ufite ubwenge ariko bukiza abandi, utajya bumukiza ku giti cye. Aha ngaha uzasangamo aba IT, aba software developers, engineers n'abarimu, hamwe n'abandi bose bakorera abandi. Uzasanga bafite ubwenge ariko bukiza bo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri, aho uzasanga bo bagira kwitinya, badafite gukora ibintu byabo, gusa bafite ubwenge ariko bukorera abandi, aho bugirira umumaro cyane abo mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri. Icyiciro cya nyuma ari nacyo kiri dangerous ni stupidity, abo ubwenge buke. Aha umuntu urimo ni wa muntu ushobora kukubwira ati njye uriya muntu ndamwanga runaka ndamwanga, amubaza ati se umwangira iki, ati gusa numva ndamwanga tu, mbanza amaraso yanjye nayo bidahura, nta mpamvu n'imwe. Aha abantu nk'aba baba bari dangerous kurenza abo mu bindi byiciro byose, ashobora kuba yakifuza ko bakwirukana ku kazi nta n'izindi nyunga bifitemo, nta n'igihumbi bamwongerera ku mushahara wawe nugenda, gusa uko yumva atakwishimiye.